ntabwo ufite ushobora kuba ufashe iyo myandiko ya mirongo ise disiti zo hejuru muri mere ziriho abantu yahimbye n'amasezerano twebwe tutazibonye se ngo nziganireho na ryane twazivuga bindi niyo mpamvu rero dusaba yuko uru rukiko rwasubika urubanza ku gategeko yuko imyanzuro y'ubushinjacyaha bibona ndetse n'izo nyandiko zinshi tuvuze kugira ngo tuzazisobanureho umunsi urukiko rurabura. Murakoze. Mbere y'uko ubushinjacyaha tubona ijambo kugira ngo tubaze neza mwihuje muri sisiteme kugira ngo mubone dosiye ya CMS. Nibyo twagiye muri pe baraduhuza ariko bamubwira yuko ari ibintu tudashobora kwakiraho muri sisiteme. Mu byo mudashobora kwakisesingaho harimo n'umwanzuro ku ifunga n'ifungurwa ry'agateganyo. Nasubiramo ntabwo twumvise. Nabajije ngo dosiye dufite niba mwabihuje muri sisiteme niyo namwe mugomba kuba mufite. Tukababaza ngo ese uwo mwanzuro muvuga ko uriho ntawe umwe mwabonye umwanzuro ku ifunga n'ifungura ry'agateganyo. Kereka niba muri sisiteme harimo ibirego bibiri ariko njyewe ifungura sisiteme narebye hari habaza attachment nta ntabyo attachment ubushinjacyaha ijambo ni iryari. Turabashimiye madame perezidante w'iburanisha wa nyakubahwa bacamanza ku nzitizi imaze kugaragazwa n'uwunganira abakekwa n'ibyaha twazanye mu rukiko uyu munsi aho avuze ko nta myanzuro y'ubushinjacyaha arabona kugira ngo abashe gutegura imyiregurire y'abakiriya be niba koko iyo myanzuro atarabashije kuyibona byaba ari ubushake buke bw'ubwunganizi kuko nyakubahwa perezidante nk'uko mumaze kubimubaza ni nacyo twendaga gushimangira yahujwe bamuhuje na sisiteme kugira ngo agaragarizwe imyanzuro y'ubushinjacyaha nk'uko iri muri sisiteme ni nako bigenda no ku bindi birego kuvuga rero yuko uvuga ko iyo myanzuro yaba atarayibonye kandi urukiko ruyifite inagaragara kuko twaje mu rubanza iyo myanzuro n'urukiko ruyifite niho duhera tuvuga ngo bwaba ari ubushake buke bw'umwunganizi cyangwa n'umwanya muke yenda ataba yarabonye ariko iyo myanzuro irimo. Ibi ntabwo ari igisabirwa gutanga ibimenyetso ahubwo muri sisiteme ufunguye murayibonamo nk'uko n'urukiko ruyifite
icyakora kuba madame présidente banya ku bacamanza uwunganira abakurikiranwe yaba yaragize ubushake buke bwo gushaka iyo myanzuro y'umushinjacyaha ntabwo abakekwaho ibyaha yunganira aribo bakwiriye mu by'ukuri gusa naho babirenganiramo niyo mpamvu dusaba ko icyifuzo cye yifuza ko yaba yarabonye iyo myanzuro ndetse urubanza rukaba rwasubikwa cyakubahirizwa agashakisha iyo myanzuro akongera akihuza na sisiteme hanyuma akazunganira abakiriya be yabashije gusesengura neza imyanzuro y'ubushinjacyaha ariko tugasaba ko mu gihe icyo cyifuzo urukiko rwaba rucyubahirije twebwe ntabwo tubibona ko ari ngombwa yuko habaho urubanza rwakwimurirwa mu gihe cy'iminsi itanu yose kuko nk'uko yabisobanuriye urukiko nibo babunganiye igihe babazwaga mu bushinjacyaha kandi ibikubiye muri iyo myanzuro n'ubundi bishingiye no ku byo babazwaga iyo ni impamvu ya mbere tubona bitari ngombwa yuko urukiko rwemeje cyangwa ruhaye ishingiro icyo cyifuzo urubanza rukwiye kwimurirwa mu minsi itanu yose indi mpamvu ya kabiri nyakubahwa perezidante w'inteko banya ku bacamanza ni uko iki ni ikirego kiri mu birego byihutirwa bigomba kuburanishwa ndetse itegeko ryerekeye imiburanishirize y'imanza z'inshinjabyaha riteganya mu masaha 72 ubushize urubanza rurasubitswe none uyu munsi kuba rwakongera mu by'ukuri rukasubikwa mu gihe cy'iminsi itanu urabona nabyo bitaba byubahirije ayo masaha cyangwa iyo minsi itatu murakoze madame présidente ubanye ku bacamanza ku bijyanye n'impamvu mushingiraho mubakeka izo mpamvu zose ziri kuri sisiteme izo mpamvu zose madame présidente zikubiye mu mwanzuro w'ubushinjacyaha uri muri dosiye icyakora ku cyifuzo yari yatanze yuko twasohora dosiye yose tukayinywera imprimira tukaba twayimuhereza uko yakabaye kumva icyo cyifuzo tutagishyira mu bikorwa kuko nk'uko mubizi ifaze ubushinjacyaha bugezeho ni ifaze y'ibanga kuko ntabwo dufite abatangabuhamya twumvise ntabwo twamwepurimira inyandiko mvugo zose z'abatangabuhamya ngo tubashyire ku mugaragaro tutarinjira no mu rubanza mu mizi akeneye ibijyanye no gusuzuma dosiye akamenya ibikubiyemo dushobora kumufasha akaza agasoma urupapuro ku rundi ibyo akeneye ariko tudasohoye dosiye yose uko yakabaye kubera urwego iperereza rigezeho murakoze Maître Buhuru. Murakoze gutumiza ijambo nyakubahwa perezida wa nyakubahwa bacamanza. Icya mbere ku bijyanye n'ibyo ubushinjacyaha buvuze bikubiye mu ngingo ya 23 itegeko rya procedure civile fonctionnelle sociale et administrative nagira ngo nibutse yuko dosiye ntabwo ari dosiye ya Maître Buhuru ni dosiye y'abaregwa bakekwa kuba barakoze icyaha ni ukuvuga ngo nk'uko mubabona ntabwo bakagombye kuza bameze gutya badafite dosiye ngo ni dosiye yabo ntabwo ari dosiye yanjye njye nagombye kuyibona aribo bayimpaye cyangwa se kubera imikoranire myiza y'ubushinjacyaha bayimpaye kuko zuzanye ariko dosiye ni izabo
na wagomba kuba banyujijemo amaso ku bijyanye rero nawo umushinjacyaha arangirije ku kibazo mwarimu mubajije niba za mpamvu twavuze ziri muri dosi niba nazo yanazisize muri sisiteme ashubije yuko ziri mu myanzuro ye imyanzuro ni texte écrit ariko iyo ni de support matériel ibyo kuko nabivuze nabirondoye nanjye nateguye imyanzuro nshingiye ku buryo nabonaga nabunganiye muri mu rukiko mu bushinjacyaha ariko ibyo bintu twabigarutseho mbere y'ubushinjacyaha turi ndi kubunganira narababwiye mu mpizo za audio niba mwazishyira kuri flash disk muzayima mu mpe za message whatsapp ni uguprintinga bakazigura whatsapp famiye yacuye kuba yaragiye yoherezayo journal jeune afrique ntabwo ari ibanga ibyanditswe muri watitre babashinja narimenyane ntabanje kuyibona lisite diane yashyikirije muri ne ese ibyo ni ibanga ku buryo ni ibintu byanditswe n'amaradiyo kugira ngo yaraguze hari ibintu biri nubwo umushinjacyaha yaratanze imyanzuro ariko hari ibintu bidashobora kwinjiramo niba nabisobanura bisaba yuko tubibona aho ngaho rero akaba ariho mvuga ni niba bidisponibilize tubibona hari inquiétude umushinjacyaha buze ngo ibyo bintu biracyari muri enquête ngo ntabwo bashobora kubidushyikiriza ariko sinzi niba umushinjacyaha bwibaye yuko avoka ntabwo kunganira gusa abaregwa ariko turi asosiye kuri kuva jenoside turi abakoraboratere turi abasosiye ikindi kandi nawe arabizi n'urukiko urabizi l'avocat est tenu au secret de l'institution tubika amabanga y'abantu tubika amabanga y'akazi dushingiye rero kuri iryo hame y'uko avoka nawe ari asosiye kuva jenoside kandi ari tenu au secret agomba kubona dosiye ahubwo igizwe ibanga tuzi ko iyo umuntu agiye hari amategeko ahana umuntu wagiye kumena ibanga rijyanye na institution niyo mpamvu rero iyo arigima y'umushinjacyaha ngewe ntarayagiye kubera ko isa nkaho igaragaza yuko dukorana ariko wenda batatwizeye abavoka atizewe ko agomba kubika ibanga rya institution ariko izo ni inshingano n'amategeko abiteganya rero nsaba yuko urukiko rwategeka ubushinjacyaha mu kudufasirita gutegura dosiye ko ayo mawudiyo cyangwa se izo mesaje watsapu babishyira kuri flash disk bakayi kubera ko mfite kompiyuta nazabisomera mu biro iwanyu ariko aba ngaba ntabwo bafite kompiyuta ngo babe bakongera kubishyiraho ngo babe babikurikirana reka niba bazemera ko nzajya ndabisaba n'urukiko nako nibamara kumpa izo za audio kugira ngo mbone uko ndisita nabo bizasaba yuko njya ninjira aho bafungiwe na kompiyuta yanjye kugira ngo noneho bayitegeke ufite kompiyuta kubera ko ufite kompiyuta telefone ntabwo bemera ko umuntu ayinjirana iyo agiye kuganira n'umukobwa urakoze pardon arakarura nibagiwe gato cyane aho ugiye kurangiriza ubushinjacyaha bwavuze inquiétude bushingiye ku ngingo y'itegeko kivuga yuko umucamanza ugiye gufata icyemezo ku ifunga n'ifungwa ry'agateganyo ifunga cyangwa ifungurwa ry'agateganyo ngo agomba kubifata mu masaha 42 nk'uko itegeko ribivuga ni ingingo y'ishyaka na rimwe yakoze 72 amasaha 72 yes murakoze ndagira ngo ngire icyo mvuga
musomere yagiye itegeko icyo ivuga hari igice cya mbere hakaba n'igice cya kabiri hari ihambe hariho na exception amategeko agizwe na exception ya principe iya exception muri iriya ngingo y'ijana na rimwe biranditswe neza igice cya mbere cy'umushinjacyaha yashingiyeho ariko igice cya kabiri ntabwo yashingiyeho iyo ngingo iravuga mu masaha 72 uhereye igihe urukiko rwashyikirije dosiye ariko icyemezo bakagifata après avoir entendu le ministère public et le prévenu assisté urukiko rumaze kumva ubushinjacyaha na wa wundi ugiye w'icyaha abo yunganiwe nande na avoka ibyo rero ni ihame ntabwo bashobora kuvuga ngo turagendeye amasaha 72 gusa urukiko rwakiriye dosiye ariko turareba none se urukiko rwakiriye dosiye bumvishe umushinjacyaha none bumvishe ukekwa kuko yakoze icyaha yunganiwe na avoka niba abishaka iriya ngingo niyo ivuga yunganiwe na avoka niba abishaka bitumvikane ubushinjacyaha Presidente yowe iburanisha wa nyakubahwa abacamanza duhereye ku byo umwunganizi w'abazanye imbere y'urukiko avuga inzitizi yatanze zijyanye n'uko bagomba gutanga ubushinjacyaha bugomba gutanga dosiye yose uko yakabaye ariko nk'uko procureur en chef yabisobanuye ubushinjacyaha buracyari mu iperereza kandi iyo dosiye iramutse igiye hanze yabangamira iperereza ubushinjacyaha burimo ikindi kandi byaba bibangamira ibiteganywa n'ingingo ya 42 ya CPP iyi ngingo ikaba ivuga yuko umutwe w'ingingo uravuga ngo ibanga mu gihe cy'iperereza nasoma konteni yaryo iravuga iti usibye igihe itegeko ribiteganya ukundi iperereza n'ishaka ry'ibimenyetso bikorwa mu ibanga umuntu wese ufite uruhare ku murimo w'iperereza n'ishaka ry'ibimenyetso ategetswe kugira ibanga ry'akazi mu buryo buteganywa n'igitabo cy'amategeko ahandi madamu perezidante banyakubahwa abacamanza nk'uko tumaze gusoma ibikubiye muri iyi ngingo ubushinjacyaha buramutse bufashe dosiye bukurikiranaho abari imbere y'urukiko muri iki gihe tukiri mu iperereza byaba bibangamiye ibiteganywa n'iyi ngingo madamu perezidante banyakubahwa abacamanza ariko buhuru umwunganizi wabo abonye biri ngombwa cyane ashobora kwegera ubushinjacyaha ibyo bimenyetso avuga cyangwa se izo mpamvu zikomeye ubushinjacyaha bushingiraho bukeka abaregwa bari imbere y'urukiko yaza ubushinjacyaha bukabubimwereka ariko atari ukuvuga ngo dosiye burayipimye buyimushikije mu ntoki nk'uko twabivuze ikindi kandi umwunganizi yavuze ku bijyanye ngo na dosiye ngo y'abakekwaho icyaha ngo ni dosiye yabo bakagombye kuba bayifite mu biganza ariko arirengagiza ko dosiye ari iy'ubushinjacyaha niyo ikurikirana iperereza ry'ibanze ni nabwo buba bugomba kugira dosiye mu biganza mu gihe itararegerwa urukiko mu mizi murakoze madamu perezida kubanye kuba abacamanza repubulika y'umushinjacyaha ubuse bwa nyuma ndagira ngo urukiko wenda rugiye kugarura mu nshingano zacu kandi twubahiriza amategeko niba itegeko rivuga ngo
uri wa usiyeze badosi tuni kimwe urukiko rushyikirijwe dosiye ariko ariko abayifiteho uburenganzira babahaye ijambo ikintu gishya cyaguzwe ni article ya 42 ibindi bakoraga réplique ibyo mwavuze rero ntabwo muri bukomeze kubivugaho ahubwo urukiko rurabifata nk'icyemezo musubize kuri article hanyuma urukiko rubafate mwanzuro cya mbere ni uko iriya ngingo yavuze irashimangira ibyo nanjye nari navuze nta kintu gishya iza guhindura kuri le caractère secret l'avocat participe au secret de l'instruction kubera ko abaganira n'abandi bakekwa mu byaha icyo ngicyo nicyo nagira ngo nongereho kereka niba bavuga yuko twebwe tutari ababitsi b'amabanga ikindi nari mvuze nabashije kongeraho ni uko ntabwo avoka agomba kujya kunegosiya ntabwo ajya kunegosiya muri grefe cyangwa se ngo ajye kunegosiya mu bushinjacyaha ni obligation legale ntabwo ngomba kujya kunegosiya ngo ni mu medusi ni itegeko ribiteganya ahubwo biriya bisurebye nketide mfite ni ukuvuga ko n'urukiko noneho rwabaye sinzi n'ubu ngubu butari budafite biriya bimenyetso navuze byose niba byuzuye iriya ngingo ya 23 iravuga ngo iyo dosiye yuzuye ya CPCCIS iyo umwanditsi w'urukiko abonye dosiye yuzuye ibyangombwa byose biteganyijwe byuzuye nibwo ategura ordonnance de visitation ni ukuvuga ngo ziriya za audio ziriya maremare sibyo byose navuze bigomba kuba biri muri dosiye murakoze ubushinjacyaha turabashimiye madamu perezidante w'iburanisha abanyakubahwa bacamanza nta byinshi bongeraho icyo dushaka kugaragariza urukiko ni uko nta bushinjacyaha bwanze kumenyesha abaregwa ndetse n'ubunganira imiterere y'ikirego cyabo kuko yaba mu ibazwa ryabo bamenyeshejwe ibyo baregwa n'impamvu ubushinjacyaha bushingiraho bubakurikiranyeho ibyo byaha ndetse ubushinjacyaha bwanasobanuye yuko bo batabujijwe kuba baza bakaba kwabagaragariza ibikubiye muri dosiye yabo ariko icyo tutemeranywaho na metero n'igihe ni uko twafata dosiye tukayempurima tukayimuhereza kandi ari dosiye ikiri mu iperereza dufiteho abatangabuhamya batandukanye babajijwe ubushinjacyaha bufite inshingano yo kurindira umutekano wabo kugira ngo bataba bahohoterwa biturutse ku byo batangaje dosiye iracyari mu iperereza hari ibindi bigicukumburwa icyo rero cyo kuvuga ngo twamuha dosiye rwose ntabwo icyo gishoboka ariko twemera kuba twabereka mu by'ukuri ibyo dushingiraho nk'ubushinjacyaha bishimangira cyangwa bigaragaza uruhare rw'abaregwa mu mikorere y'ibi byaha murakoze na za perezida mu rwanda ko bacamanza icya mbere adeli murifuza ijambo mu muhemuzo
murakoze nyakubahwa madamu la perezida namwe banyakubahwa abacamanza nzamuha icyubahiro cy'imana kandi ndabashimye haleluya ndagira ngo mbasabe yuko twabona idosiye kuko ntabwo tuzi ibyo turegwa hagiye basa n'abari gucira amatenga bakatwumvisha wenda akantu nta kintu bigaragara bihari muri make ntabwo tuzi icyo turegwa hamwe n'utwunganira twakagombye kugira idosiye twe n'abana banjye tukamenya uko tuyiga ariko tuyifite urakoze madamu la perezida ushinjacyaha turifuza ko niba ari ikintu gishya tubaha ijambo hanyuma tureke gukomeza gusubiramo mutange mikoro urakoze madamu perezidante banyakubahwa abacamanza nagiraga ngo ubushinjacyaha buvuguruze ibyo madamu Adeline amaze kuvuga bavuga ko kugeza uyu munota bakeneye dosiye kuko batazi icyo baregwa batazi icyo bakurikiranaho nyamara ngo madamu perezidante ibi ntiyakagombye kubivuga imbere y'urukiko kuko yamenyeshejwe icyaha kirekwaho haba mu bugenzacyaha ndetse no mu bushinjacyaha ndetse n'impamvu zikomeye zituma bakekwaho ibyaha baregwa nazo barazimenyesheje madamu perezidante banazisobanura ikindi nanone kijyanye n'ibyo bimenyetso bishingiye ku izo za audio nazo barazumvishijwe ubushinjacyaha bwafashe igihe cyo kuzifungura barazumva bagira icyo babisobanuramo rero ntihakagombye kuza imbere y'urukiko bavuga yuko batazi icyo bakekwaho nyamara mu by'ukuri barabimenyesheje barafite madamu perezidante nyakubahwa ku bijyanye na dosiye nicyo rukiko rushaka kubanza kuvugaho no gufata icyemezo nk'uko twabivuze tubaza Maitre Buhuru dosiye igaragara muri ICMS kandi igaragaraho impamvu zitandukanye zagezweho n'ubushinjacyaha izo mpamvu zimwe muri zo dushobora kuvuga harimo message za WhatsApp ziri kuva kuri konsa sekansi gukomeza hari list ituma bakekaho rwigaragaza icyaha cy'inyandiko mpimbano iyo lisiti iva kuri koti 188 gukomeza ndetse n'andi makoti ikitagaragaraho ni odiyo kandi urukiko rugasanga mu gihe ubushinjacyaha bwemera ko uhunganira ashobora kugera mu bushinjacyaha akerekwa ibyo bimenyetso cyangwa se izo mpamvu urukiko rusanga kuba Maitre iyi dosiye dufite ariyo afite
kandi ashobora kuyijyamo nk'uko n'urukiko ruyinjiramo ndetse n'ibimenyetso dufite iruhande nubwo twagempimye bisobanura ko nta kibazo kijyanye na dosiye gihari itegeko ryashingirwagaho itegeko rijyanye n'imanza z'imbonezamubano zitandukanye n'imanza z'inshinjabyaha ikibazo cya dosiye tukaba dusanga urukiko nta mpamvu zo gutegeka ubushinjacyaha kwepima iyo dosiye ngo ubushinjacyaha buyishyikirize metre mu gihe iyo dosiye ayifite ku bijyanye no kuvuga ko abaregwa batamenyeshejwe icyo barega urukiko muri dosiye twashyikirijwe harimo inyandiko mvugo zo mu bugenzacyaha no mu bushinjacyaha icyo tukasanga atari ikibazo cyatuma hategekwa ibinyuranyije n'amategeko ku bijyanye no gutegura urubanza kugira ngo avoka abashe gutegura urubanza rwabo yunganira nk'uko twabivuze ubushize n'uburenganzira bahabwa n'itegeko nshinga usanga rero bagomba kubwemererwa ku nshuro yawe kuko twari twabutanze ariko ntibwakoreshwa uko byagombaga iminsi itanu yasabwaga urukiko rukaba rusanga dukurikije kamere y'urubanza ikirego cyihutirwa ari myinshi ariyo mpamvu urubanza rwimuriwe ku itariki ya 11 ni ku wa gatatu saa 3 za mu gitondo.